baratotezwa cyane. No ku gihe cy'abaroma, ku gihe cya Titusi, hari nyuma ya Yesu ho gatoya, yari amaze guhanura, arababwira ati mwa bantu mwe mutuye inaha, ndagira ngo mbabwire ko nimutihana uru rusengero mureba ruzasenyuka, ntihagire n'ibuye risigara ku rindi. Titusi ngo agezeho yikanga Abisiraheli, nawe arabababaza cyane, arabica. Mbega Abisiraheli ntago bigeze bagira amahoro mu buzima bwabo bwo kwisi. Hafi aha abantu bazi inkuru za Hitireri, nawe ngo amaze kuyobora uburayi bwose, yarebye abayuda arabanga, ngo arabazira kugeza ubwo apanga jenoside y'Abayahudi, ngo yicamo miliyoni 6. Ariko kuba inshuti y'Imana, n'umunyarwanda yakwifurije neza arakubwira ngo urakagira Imana. Ariko umwana w'ikirara yabaye kwa se, ngo se ari umukungu cyane, ngo aramusirimura. Imana yacu twayegeze imbere iradusirimura, tutazi gukarabira dukarabya, turi imfubyi iraturera, twaratawe iradutoragura, nta miryango dufite umuryango. Reba nawe abantu bakugaragiye. Umwana w'ikirara ngo ageze kwa se, ngo ari kwa se, ngo se ngo amuha ibintu byose, ngo aramusirimura, amuha amata yo kunywa, amata amaraza, amwambika imyambaro myiza, araberwa. Umwana ngo yakwireba akabona yabaye ijeya, ngo igihe kigeze yirebye, ngo abantu ubwiza afite si ubwo kuguma kwa se. Abwira se ati nkurikije uko nibona nciyeho, ntabwo naguma muri uru rugo. Nuko barokore benshi bameze. Imana yaraduhaye, ageze igihe yirebye amataye, abona ntakwiye umugabo umwe, yirebye amafaranga, abona umugore umwe ntiyayamara. Nuko abantu babaye, yirebye ati nta mugabo wo guhuha mu cyayi mu gikombe, kanshaka kandi gakonje. Yirebye abona amafaranga ye n'ipusi ntiyayasimbuka, ati nzajya nshaka abana bakeye. Umwana w'ikirara amaze kurya haze, abwira se ati nciyeho. Ariko biravuga ngo amaze kugenda, ageze mu gihugu acikiyemo agiye kuryoherezamo, ngo ageze yasanga cyateyemo inzara nyinshi. Ageze aho yavuze ati uyu mugore amaze gusaza, nta kigendanye n'amafaranga mfite, kanjye kwishakira undi mu kindi gihugu. Wangu warihekenyaga ugasanga uri mirabunguri. Ngo ageze yasanga hateye inzara nyinshi, uretse no gusambana baratingana. Ageze yasanga baricana, nta mpuhwe bagira, nta mbabazi bagira. Ngo agezeyo ngo ashaka icyo yakora arakibura, twa dufaranga na ya mitungo yose yakuye kwa se iramushirana. Kandi mushirana ari mu gihugu kitamwemera, ngo bene icyo gihugu bamukoresheje imirimo mibi, bamurebye n'ibita ko ari umwana uvuka mu muryango ukomeye. Ngo boss aramubwira ngo genda ujye ubana n'ingurube, ugenda uzihakirwa barize umenya. Kandi akiri mu nzu ya se yari umunyacyubahiro, aricira hamama, aririmba, asenga, abona bamuhobera, abona bamuramutsa. Ariko ageze hanze ka gaciro yari afite aragashaka arakabura. Erega nimuze twigumire hano niho hari amahoro, hanze hateye inzara nyinshi. Mutware, niba Uwiteka ari kumwe natwe, n'iki gituma ibyo byose bitubaho? N'imirimo ye yose itangaza irihe? Iyo basogokuruza batubwiye ngo Uwiteka niwe wadukuye muri Egiputa, ariko noneho Uwiteka yaradutaye, yatugabije amaboko y'Abamidiyani. Nuko Uwiteka aramwitegereza, aramubwira ati genda uko izo mbaraga zawe zingana, ukize Abisiraheli amaboko y'Abamidiyani. Sinjye ugutumye, nimwakire neza amagambo y'Imana. Muri iyi minsi ibiri tuzabana, tuzaganira ku magambo avuga kugira umumaro mu gihe cyawe. Kugira umumaro mu gihe cyawe. Gitabo twahereyeho cya Esiteri cyatubwiye ngo icyatumye Imana ikwimika kwari ukugira ngo ugire akamaro mu gihe gisa n'iki. Iyo ijambo bavuze ngo kwimikwa,
kwimikwa mu gifaransa nahoze nsoma bavuga ngo ni ordination. Ni umwanya Imana ishyiramo umuntu, kandi uwo mwanya ukunze kuba ari umwanya w'icyubahiro. Uwo mwanya ukamuhesha ububasha, ukamuhesha ubutware bwo kugira ibyo yategeka, bwo kugira ibyo yakiza. Birumvikana agize ashatse no kugira ibyo yica yabyica, ariko aba ari umwanya Imana ishyizemo umuntu kandi kubw'impamvu. Kwimikwa no kuba uri umubyeyi mu rugo rwawe warimitswe, kuko si abantu benshi bashatse ngo bazibone. Nuko mpagaze ahangaha urugero rworoshye, ubu ndabyimikiwe. Ntabwo abantu bose bimikwa. Mwanditsi w'umubwiriza ibice 9:11 yaranditse aravuga ngo nongeye kandi kubona ibintu munsi y'ijuru, mbona mu masiganwa abanyambaraga atari bo basiga abandi, kandi ngo mbona yuko abanyabwenge atari bo bafite ibyo kurya, kandi ngo yongeye kureba ngo abona mu ntambara intwara atari zo zitsinda, ngo aritegereza ngo abona no mu bahanga atari bo bafite igikundiro. Aravuga ngo byose ni ibihe bigwirira umuntu. Mu yandi magambo, ntawe ukwiye kubona ari muri uwo mwanya Imana imushyizemo ngo avuge ngo ni njye wari ukwiye kuhaba. Ni ibihe byakugwiririye, kuko abakuruta benshi ntabwo babyimikiwe. Ariko turashima Imana yimika mu izina rya Yesu Kristo. Kugira umumaro mu gihe cyawe. Zino nkuru za Esiteri ni inkuru ndende, ariko zitubwira Abisiraheli bajyanwa i Babuloni. Bagenda ari benshi, ariko inkuru igaruka ku mugabo witwa Morodekayi wajyanywe icyo gihe. Ntiyagiye wenyine, ariko cyane cyane bavuga ko atagiye gusa, ahubwo yajyanywe n'akana k'agakobwa ngo yari yarareze kakiri gatoya kamwita papa, ariko kari akana atabyaye. Bageze i Babuloni, amategeko yaho basanga habanye n'ay'Imana ya Isiraheli. Ari amategeko ababwira ngo mwikubite imbere y'ibishushanyo, muramye abantu. Bagezeyo basanga ntabwo bikunda. Mu kubyanga bakanga kubikora, hategurwa ko bagomba kwicwa kugira ngo babashe kubahiriza amategeko y'Imana yabo. Ni amakuru maremare. Mbega cyari igihe gikomeye giteguwe ngo Abisiraheli, Abayuda bagubwe nabi, bicwe ngo ingo zabo zihinduke icyavu, kubera yuko bananiwe kubahiriza amabwiriza y'Imana z'i Babuloni. Kugira ngo mvuge aya magambo, ndaza gusubira inyuma ho gatoya, kuko Abayuda bamye bahura n'ibibazo mu mibereho yabo yo ku isi. Duhereye mu gihe cy'Abakarudaya kwa Nebukadinezari, Bibiliya itubwira ko abajyana i Babuloni, iyo usomye ibindi bitabo usanga yarabakoresheje urugendo rwo kuva i Yerusalemu n'amaguru ujya i Babuloni. N'ubu wafata telefone akarebamo yabona ibirometero byarimo. Rwari urugendo rw'iminsi kandi rurimo inzara rubabaje. Abakura iwabo i Yerusalemu abajyana i Babuloni bagenda n'amaguru, ku buryo ngo urwo rugendo rwagezemo mbarwa abari abanyantege nkeya n'abasaza n'abakecuru bo baguye mu nzira. Abana ngo umwana yaratakaga ari mu nzira, bagafata abana b'impinja bagakubita ku bikuta. Ari urugendo rubabaje rwababaje Abisiraheli, ku buryo bagiye kugera i Babuloni hasigaye mbarwa cyane. Iyo ugomye gusoma amateka usanga no mu gihe cy'Abagiriki, ku gihe cy'umwami witwa Antiochus Epifani, nawe yarababaje cyane, ku buryo ngo yajyaga yinjira mu rusengero agafata Abisiraheli akabicana n'ibitambo byabo, akinjira ku rutambiro agafata amaraso yabo n'ay'ibitambo byose akavanga akabica. Abisiraheli barababara cyane, baratotezwa cyane. No ku gihe cy'Abaroma, ku gihe cya Titusi, hari nyuma ya Yesu ho gatoya, yari amaze guhanura, arababwira ati mwa bantu mwe mutuye inaha, ndagira ngo mbabwire ko nimutihana uru rusengero mureba ruzasenyuka, ntihagire n'ibuye risigara ku rindi. Titusi ngo agezeho yikanga Abisiraheli, nawe arabababaza cyane, arabica.
mbega abisirayeli ntabwo bigeze bagira amahoro mu buzima bwabo bwo ku isi. Hafi aha abantu bazi inkuru za Hitireri, nawe ngo amaze kuyobora uburayi bwose yarebye abayuda arabanga, ngo arabazira kugeza ubwo apanga jenoside y'abayahudi, ngo yicamo miliyoni 6. ngo abayiga bukwara aravuga ati ibihugu byose by'iburayi ahantu hari umuyuda ndamushaka, kugeza ubwo abica abayuda bahinduka icyavu. Ariko biturutse kuki? Imana yari yarabahaye amabwiriza n'amategeko, irababwira ngo mukwiye kunyumvira, mukwiye kunyubaha, mukwiye kwirinda kunsimbuza izindi mana. Nimutabikora nzabareka muzapfa, nimunahunga nzabakurikiza inkota, muzajya muhinga hasarura abandi, urambagize harongora undi. Imana irababwira ngo nimunkangishe ko mbakunda, umunsi muzaca hirya no hino amategeko yanjye, muzibaza ibyo muri byo mubiburi. Buri Imana tugirana isano ry'umwuka. Ntabwo wavuga ngo Imana ni musaza wa mama, ni marume azangirira impuhwe. Ntabwo wavuga ngo Imana ngo ni data wacu. Imana dufitanye isano ry'umwuka, bivuga ngo isaha n'isaha yakurakarira mu gihe igutegetse guca iburyo ugaca ibumoso, yakubwira guca ibumoso ugaca iburyo. Niyo wagira igikundiro ntabwo wakirusha abayuda, bwari ubwoko bw'Imana. Imana ihora ibagira inama, babwira ati bana banjye nimugende gutya kugira ngo mukunde mubeho, nimuce hano kugira ngo mukunde murame. Ariko bamaze kudamarara bibagirwa icyo Imana yavuze. Imana nayo irababwira ati ndi Imana izi gukurikira abana, nzabashyiraho amaboko yanjye kugeza igihe muzamenya ko ndi Imana iteye ubwoba. Buriya uwagira amahirwe yaba inshuti y'Imana, uba inshuti y'ibintu bigashira. Ariko kuba inshuti y'Imana, n'umunyarwanda yakwifurije neza arakubwira ngo urakagira Imana. Ariko umwana w'ikirara yabaye kwa se, ngo se ari umukungu cyane, ngo aramusirimura. Imana yacu twayigeze imbere iradusirimura, tutazi gukarabira dukarabya, turi imfubyi iraturera, twaratawe iradutoragura, nta miryango dufite umuryango. Reba nawe abantu bakugaragiye. Umwana w'ikirara ngo ageze kwa se, ngo ari kwa se, ngo se ngo amuha ibintu byose, ngo aramusirimura, amuha amata yo kunywa, amata maraza, amwambika imyambaro myiza araberwa. Umwana ngo yakwireba akabona yabaye ijeya, ngo igihe kigeze yirebye ngo abantu ubwiza afite si ubwo kuguma kwa se. Abwira se ati nkurikije uko nibona nciyeho, ntabwo naguma muri uru rugo. Nuko barokore benshi bameze. Imana yaraduhaye, ageze igihe yirebye amataye abona ntakwiye umugabo umwe, yirebye amafaranga abona umugore umwe ntiyayamara. Nuko abantu babaye, yirebye ati nta mugabo wo guhuha mu cyayi mu gikombe kanshaka kandi gakonje. Yirebye abona amafaranga ye n'ipusi ntiyayasimbuka, ati nzajya nshaka abana bakeye. Umwana w'ikirara amaze kurya haze, abwira se ati nciyeho. Ariko biravuga ngo amaze kugenda, ageze mu gihugu acikiyemo agiye kuryoherezamo, ngo ageze yasanga cyateyemo inzara nyinshi. Ageze aho yavuze ati uyu mugore amaze gusaza, nta kigendanye n'amafaranga mfite, kanjye kwishakira undi mu kindi gihugu. Wangu warihekenyaga ugasanga uri mirabunguri. Ngo ageze yasanga hateye inzara nyinshi, uretse no gusambana baratingana. Ageze yasanga baricana, nta mpuhwe bagira, nta mbabazi bagira. Ngo agezeyo ngo ashaka icyo yakora arakibura. Twa dufaranga na ya mitungo yose yakuye kwa se iramushirana, kandi mushirana ari mu gihugu kitamwemera. Ngo bene icyo gihugu bamukoresheje imirimo mibi, bamurebye n'ibita ko ari umwana uvuka mu muryango ukomeye. Ngo boss aramubwira ngo genda ujye ubana n'ingurube,
ugenda uzihakirwa abarizo umenya, kandi akiri mu nzu ya se yari umunyacyubahiro, ariciraho amama, aririmba, asenga, abona bamuhobera, abona bamuramutsa, ariko ageze hanze ka gaciro yari afite aragashaka arakabura. Erega nimuze twigumire hano niho hari amahoro. Hanze hateye inzara nyinshi, hanze hateye inzara nyinshi, ibintu birashira. Ndi kubabwira ngo haguma Imana, ibintu byo byashira, ariko buryo uzagume n'Imana, ugumane n'Imana yawe. Gemba mu Buhindi ibintu byose byarashize, nabayeyo, ishuri riranga, imyenda ndayibura, ibiryo ndabibura, tuvuta two kwisiga ndatura, abantu ndababura, nabura babura, ariko nakwinyeganyeza nkumva Imana yanjye turacyari kumwe. Haleluya! Imana ishimwe. Nkavuga nti nubwo umuryango udahari Imana irahari, nubwo amashuri yanze ariko Imana irahari, si yose ibitanga, nubwo nta nshuti mbona ariko Imana irahari. Kera kabaye ya connection yanjye n'Imana yongeye kuzanzura, ndashima Imana ko ari Imana izura. Ariko iyo ubuze ibintu ukabura n'Imana uraniyahura, ariko nabatongera ngo murakagumana n'Imana. Tuzakora ikosa ryo gusuzugura Imana. Jya numva abajene aribo bavuga ngo yaragafashe. Wakureba ukabona uragafite pe, wakureba ukabona uragafite, wareba mu iduka ryawe ukabona biriyo, wareba ahantu hose ukabona biriyo, umutima ukagushuka ati birahagije, icomokere wigendere. Ndababwiye ngo aho ugiye hari inzara nyinshi, rindirwa mu nzu y'Imana, Imana ikurinde, n'ibintu nibinashira ugumane n'Imana. Haguma Imana, ntabwo haguma ibintu. Imana yavuye muri Edeni, abantu bisanga bambaye ubusa, ngo bajyaga bambara bakabona bambaye umwambaro mwiza wo kwera, ariko Imana imaze kuhava, Adamu ngo arebe abona yambaye ubusa, n'umugore arebye abona yambara ubusa. Adamu aramubwira atapu, burya Imana iyo yavuye mu bantu baraniyaranja, iramubwira ngo twiyaranje. Umugabo ngo aragenda asoroma utubabi tw'ibiti by'imitini, adodama akagutiya, niba ariko yadoze sinzi, n'umugore aramwambika. Ariko mu by'ukuri ntabwo ibibabi by'imitini byakwambika. Uzi ukuntu abantu Imana ibavamo bakiyaranja, agasigara afite gukiranuka ariko ko kwiyaranja, akamenya tekinike yakoresha kugira ngo tugumye kumenya ko akijijwe, ku buryo wajya kumva mu iterano tu haleluya, agatera haleluya y'umurambaro kugira ngo adushushanye, kumbi n'utubabi nyine tw'umutini yishyiriyeho. Bene utwo tubabi iyo umuyaga uhushye tujya mu birere, ubwambure n'ubundi bukagaragara. Ntabwo aba ari umwambaro mu by'ukuri waguhisha iminsi, urakambara ariko umuyaga wahuha ukabona ubwambure bugiye ku gasozi. Ariko Imana y'urukundo ibarebye ibona ububabi bambaye, nta kintu buzabamarira, ntibuzabura kubatamaza, ngo iragenda ngo izana umwambaro ukoze mu ruhu. Uruhu ntitwamenya niba ari urw'ikibira, ntiyabivuze, ariko ntabwo hashobokaga kuboneka urupfu hatapfuye ikintu. Byumvikana ko hagombaga kubaho igitambo kizakurwaho urwo ruhu kugira ngo umuntu yambare. Turashima umubiri wa Kristo, haleluya, ko ari wo watanyaguwe kugira ngo twambare, duhishe isoni z'ubwambure bwacu ze kugaragara. Yesu wacu tumuhereze icyubahiro, yarakoze. Imana irakugira inama muri iri teraniro kugira ngo uyigureho utwambaro, uhishe isoni z'ubwambure bwawe ze kugaragara. Uravuga uti ndambaye, kandi wakwireba uti ndi umukire, wakwireba uti ndasa neza, wakwireba uti hariya byaremeye, nyamara uri umutindi wo kubabarirwa. Uravuga ati ndareba, ndi umusirimu ndasobanutse, hari uko nabishushanya n'uko nabikora, ariko Imana irakubwira ngo yaba wari uzi yuko uri umuswa. Burya ubwenge tubukura mu kubaha Imana. Iyo mu muntu havuyemo kubaha Imana ahinduka umuswa mu buryo bw'umwuka. Ariko Imana igize ngo ikwambikire muri iri teraniro, dore ibyaha byarakwambise ubusa, nyamara nababwiye ko utarusha igikundira Abayuda. Ingorane zose bagiye bagira nuko Imana yajyaga ivuga bagashyira ibiti mu matwi.
ahari nawe Imana yakuzanye uyu munsi kugira ngo ikwibutse yuko yagutegetse kuyubaha. Mu gihe hatabayeho kubaha Imana, uruzitiro rwakurindaga ruzakuvaho. Burya Imana ni uruzitiro rw'umugenzi, rurakuzitira, rukakuzitira akaga, rukakuzitira amakuba, rukakuzitira ibyago. Ariko iyo urwikuyeho uba ubwiye ibyaho byose ngo ni karibu. Uwagusuzuguraga, uwakubahaga aragusuzugura, uwagutinyaga aragutinyuka. Ariko muri Yesu ni protection tuba twishizeho kugira ngo hatagira ikintu icyo ari cyo cyose cyagutunga agatoki. N'ugutunza agatoki iyo uri kumwe n'Imana aba arutunze mu jisho ry'Imana. Ndabakangurira mu izina rya Yesu kugira ngo duharanire kubana n'Imana neza, kugira ngo ibi byago byagwiriye Abayuda bikomotse mu kutubaha Imana, Imana ibikumire mu izina rya Yesu. Mwakire neza amagambo y'Imana. Mana ishimwe. Mana ibahe umugisha. Tugiye gusenga Imana, tugiye gusenga Imana. Ejo tuzakomeza tuvuge kugira umumaro mu gihe cyawe. Hariho ibintu bituma umuntu abura umumaro kandi Imana yari umukeneyemo. Kandi uyu mumaro tuvuga niwo wasubitse. Twasomye ngo Abayuda bari bupfe ku gihe cyo kwa Morodekayi. N'ubundi bari bamenyereye gupfa, kandi noneho kino gihe cyari simusiga, bagiye kwicwa ngo n'Abamedi n'Abaperesi. Kandi amategeko y'ubu bwami bw'Abamedi n'Abaperesi yari amategeko adakuka. Bavuze ngo umuntu apfe arapfa, bavuze ngo umuntu akire arakira. Ariko ejo tuzareba ukuntu umunyamumaro umwe yatumye Imana ihagarika indi jenoside yari igiye kuba kiriya gihe. Abayuda mu cyimbo cyo gupfa bavuze impundu ko ari Imana ibeshaho. Imana ishimwe cyane. Tuzongera tubonane ejo. Imana ibahe umugisha. Waba ukeneye Imana, bwira Imana ngo nambaye ubusa, mfasha ne gucuncumurwaho umujinya wawe. Ndabivuga n'ijwi rya kigore rituje, ariko Umwuka Wera afite agahinda kenshi yuko abantu bamaze gusirimuka mu nzu y'Imana bagacomoka bakagenda. Ariko Imana irakubwiye ngo garuka, kuko aho wacomokeye hari inzara nyinshi. Utazifuza kugaruka, uwakakurebye neza waramututse. Ariko Imana ikivuga, wumvira ijwi ry'Imana, wakira imbabazi. Imana ibahe umugisha. Reka dusenga Imana. Haguruka wakira imbabazi z'Imana. Mama, Imana nta muntu yigomekaho. Imana dupfana ko tuyubaha, nta kindi. Imana ibahe umugisha mwese abahagurutse. Jya wiyakira imbabazi z'Imana rugikubita. Hari igihe zizaba zitakiriho, hari igihe utazabubona aya mahirwe. Hari ryaba ari ijwi rya nyuma wumvise rikubwira ngo garukira aho ngaho. Naho wagira igikundiro ntabwo wakirusha Umuyuda. Ariko niba Imana itababariye Umuyuda, utekereza ko wowe bingana iki ko yakurakarira? Ariko turashima ko nubwo irakara, ariko ari Imana igigira imbabazi nyinshi. Ngaho nimwigira imbere abahagurutse, abayobozi bacu barahari, babarambikeho ibiganza. Nimutambuke nta soni biteye. Murimbye yaravuze ngo nta soni mfite uretse iz'ibyaha byanjye. Haleluya, haleluya. Yasize intama 99 ajya gushaka imwe yari izimiye. Nawe Yesu aragushaka. Ngwino Yesu akubyare, ngwino Yesu agutera isesemi y'icyaha, ngwino Yesu agukureho umujinya. Yesu araguhamagaye. Nawe nyaruka, ntukagire uruhanya n'Umwuka w'Imana. Murimbye yaravuze ngo natinze cyane kwitaba Yesu wampamagaraga. Ntugatinde kwitaba Imana ihamagaye. Yesu aragushaka, Yesu arakurembuje. Dore yaraguhaye uramutuka, wamaze kugabanira mu nzu ye uracamo kurigendera. Wavuyeho uruzitiro, ntabwo ugitinya ibyaha, ariko ijisho ry'Imana rirakubonye. Ijambo nirikumurikire, wongere ugaruke. Yesu akubabarira ibyaha. Umwana w'ikirara ngo yongeye kwibuka ko se ari umunyambabazi, ngo aza yiruka, ngo se amukubise amaso aramuhobera, ngo ararira, ngo amuririra ku ijosi, ngo aravuga ngo uyu mwana yari yarazimiye none arabonetse, yari yarapfuye none arazutse.
bwije, inzoga zatumye uzimira, ariko Uwiteka arakurembuje ngo ngwino ugaruke mu rugo rwo kwa so, hari amahoro aticuzwa. Imana ishimwe cyane.